kuvuga ko ikinyejana cya 21 kiri gucisha isi mu bihe bidasanzwe byonyine byaba hari bidahagije. Imyaka 20 ishize yabayemo ibikorwa byinshi byo guhangana mu bitari bike hagati y'ibihugu ku migabane hafi yose mwese. Intambara Uburusiya buheruka gutangiza kuri Ukraine nayo yaje ari ihambaye yakurikiye irangira ry'intambara y'ubutita. Inarangiza burundu icyari icyizere cy'amahoro arambye cyatangiranye n'imyaka y'1990. Icyubungu bukirarushaho gusimburwa no kwikanga ahubwo ko igihe cyari cyo cyose hashobora kwaduka intambara y'ubukana nk'ubwebyiri zarangiye ziswe izisi. Uvanyeho n'ingaruka rusange zihera ku ibura ry'ibiribwa n'ibikomoka kuri petrole no guhenda kwabyo ukagira ku mpinduka zikomeye cyane mu buryo bwa politiki no kwihuza kw'ibihugu mu gushyigikira cyangwa kurwanya uruhande rumwe mu ntambara ibera muri Ukraine n'ubwo itararangira n'uko izarangira aka kanya nabyo bitarasobanuka. Ndi Alphonse Muhire Munana. Icyambere ni uko aho ibintu biganisha mu isobo ngubu nta ukwiye kwicara yibwira ko igihe cyari cyo cyose intambara itakwaduka n'ubundi kandi ikaba yanakomera ku kigero gishoboka cyose. Ni mu gihe hari haciye imyaka itari na mike bifatwa mu buryo rusange ku intambara z'amasoko mpuzamahanga, ubucuruzi n'inyungu zabwo ari byo biraje ishinga ibihugu, naho intambara zishobora guhanganisha ibihugu bitunze intwaro kirimbuzi cyangwa se n'izindi ntambara zirwanwa hagati y'ibihugu byasaga n'ibitekerezo n'imigenzereze bishaje byo mu mpita gihe, nyamara byakirwa gukongoko gusa mu buryo rusange ngene. Ariko intambara nazo zitari n'izakera cyane nk'iya Iran na Iraq, intambara yo mu kigobe ni ya OTAN muri Afghanistan cyangwa yabongereza n'abanyamerika muri Iraq mu 2003, Uburusiya na Georgia mu 2008, niyo muri Nagorno Karabakh mu 2020 hagati ya Azerbaijan na Armenia, n'intambara za vuba zishimangira ko nubwo hashyirwa cyane icyo gitekerezo cya soft power zizamo kumaranira ubuhangange harwanishwa izindi ntwaro zirimo ubukungu, imico, indimi n'ibindi, ariko intambara zeruye mu nyungu z'igihugu kimwe cyunguka mu gutakaza kw'ikindi mu ntambara yeruye nayo iracyari politiki ya hard power, politiki ya zero sum, kumera nk'aho kugira ngo igihugu runaka cyunguke ari uko byanze bikunze hagomba kubaho ikindi kigomba kubanza gutakaza ibingana n'urwunguko ikindi kigambiriye. Iracyari ku isonga mu guteza intambara zo muri iki kinyejana cya 21. Rumwe mu ngero zikomeye zihuzwa n'impamvu z'intambara muri Ukraine rurebwa muri ubu buryo. Ibyo Ukraine ishaka kungukira mu kubarizwa mu muryango wo gutabara na OTAN, cyangwa se ahubwo ibyo OTAN na isanga yakungukira mu kuba Ukraine nayo yayibarizwamo, bingana n'ibyo Uburusiya nabwo busanga bwahombera mu kuba iyo Ukraine yabarizwa nyine muri OTAN. Nuko mwisuri mwe intambara ziri kurwanwa ubu ngubu ziteye bisa naho ibintu byarangiye gusaranganywa hagati y'ibihugu, noneho ibyo kimwe cyunguka mu byo kitari gisanzwe gifite ubwo kikaba kigomba kubivana mu bifitwe n'ikindi, noneho igihombo kikaba ku gihugu kimwe kigomba kungana n'inyungu ku kindi. Ku bihugu bimwe ibintu birarushaho gusubira mu buryo karemano buhuzwa n'imyitwarire ya muntu mu rugamba rw'ubuzima, aho intambara igomba gufata umwanya ukomeye mu ishiraniro n'urugamba rwo kubaho no kuvaho. Imibanire y'ibihugu nayo ikagabanwamo kuba umwanzi cyangwa inshuti nta yandi mahitamo ariho, nk'uko umwanditsi Alphonse abigarukaho nk'ihame shingiro muri politiki. Ubwo intambara ikaba nayo igomba kubaho uko byamera kose mu gihe politiki nayo iriho, inyungu nazo zigashakirwa mu gihombo ku bandi. Mu kinyejana cya 21, gushaka ubuhangange ijambo n'ubugenzuzi ku bice bigari hakoreshejwe ubundi buryo butari intambara ni igitekerezo gisuzugurwa cyane na bimwe mu bihugu byiganjemo n'ibifite ubuhangange bukomeye mu by'igisirikare. Politiki zikaganisha mu ntambara mu gitekerezo cyo gutengwa kurusha kumvikana uko ariko kose, nyamara nabwo ikibivamo hari ubwo gitandukana kure cyane n'igitinyiro. Nko mu ntambara ziheruka kurwanwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Vietnam, nta rugamba na rumwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigeze zihatakaza muri iyo ntambara yarwanwe n'igihe kirekire, ariko n'ubundi mu buryo rusange yarangiye zitsinzwe nubwo zari zifite amaturufu yose ya gisirikare n'ikoranabuhanga zigereranijwe na Vietnam. Isomo rya kabiri intambara muri Ukraine yatanze vuba hangaha ni uko intambara ubwayo yahindutse ikintu cy'amabara menshi ikajyana n'impu zitandukanye bitewe n'umurongo ifata, nta mpamvu n'uburyo bumwe irwanwamo, byose birahindagurika. Ibyo binagarukwaho na bamwe mu nzobere mu by'intambara n'igisirikare nka Sam Ben na Martin Van Creveld. Ubu intambara muri Ukraine irarwanwa muri tekinike z'amahame gakondo ya kera avanze n'ikoranabuhanga rigezweho, byose kandi bikaba iby'ingenzi hafi ku kigero kimwe. Ni ukugurutsa indege na za drone misile zikavonderezwa hose, ariko n'ubundi uko byagenda kose kugira ngo hagire umugi runaka wigarurirwa n'uruhande rumwe biracyasaba ubigerageza wese gukurura n'ubundi nda hasi mu cyondo nk'uko byahoze n'ubundi mu bihe bya kera. Ni intambara irwanwa n'ubundi hashyirwa mu bikorwa ihame ryo kuzunguruka imijyi, gufunga amayira, imihanda n'ibyambu kugira ngo ibiribwa bibure, kimwe n'ibindi byose byangombwa mu buzima bwa buri munsi kugira ngo abayibarizwamo bakene, basonze, bayamanike.
Ibyo ni bya kera cyane mu mateka y'intambara, ariko biracyashyirwa mu bikorwa mu ntambara zo mu kinyejana cya 2021 birebewe no muri iyi ngiyi irwanirwa muri Ukraine ubu. Impande ya tekiniki nk'izo ngizo za kera ni intambara n'uwundi rwanwa na none hitabajwe ikoranabuhanga ryose ririho. Ibisasu birashyirwa kure bikayoborwaho biraswa ahagabanywa cyane guhusha uko ariko kose za drone, imbunda nto zigendanwa nka javelin na stringers z'ubushobozi buhambaye bwo gusenya indege n'ibimodoka byahoze bigoranye cyane gusengwa mu ntambara, hakongera kwitabazwa n'iterabwoba ryo gukoresha intwaro kirimbuzi mu kubuza izindi mpande kwivanga mu ntambara. Ibyo byose bikavangwa n'ubundi na fintech, ikoranabuhanga ryifashishwa mu mirimo ya za banki n'icungamutungo, nabyo bigahinduka intwaro ku mpande zombi. Amafaranga cryptocurrencies nayo kifashishwa mu kugura ibikenewe byose ku rugamba no guhindurwa indi ntwari bangamira rumwe mu mpande zihanganye mu ntambara. N'ikoranabuhanga na tekiniki zose z'uburyo gakondo bwose zivanzwe n'iza nyuma zigezweho mu rugamba rwo mu kinyejana cya 2021, ibyo bigatuma nta buryo na bumwe butarengwaho intambara ishobora kurwanwamo, naho mu mabara ntiyere kandi ntiyirabure nta bari ifite n'iy'umukororombya. Ku rundi ruhande, intambara mu kinyejana cya 2021 yahinduye uburyo bwo kubonamo abarwanyi. Ntabwo bashobora kurwana intambara hagati y'ibihugu bibiri bakiri abasirikare ba leta z'ibyo bihugu bihanganye bonyine nk'uko biri ubu ngubu muri Ukraine. Intambara irahuriramo umubare munini cyane w'abacanshuro bashobora kuva mu bindi bihugu bitatekerejweho mbere yayo. Abarwanyi babakorera bushake bava ahandi bakayirwana kuko gusa bashyigikiye ibitekerezo bya rumwe mu mpande zirwana, hakazamo n'ingabo z'amahanga, inzobere, abarimu n'abajyanama bavana ahandi bifatanya nabo bashyigikiye. Nta n'ubwo ibyo bigaragara muri Ukraine gusa, ni nako bigenda mu ntambara muri Yemen kimwe no muri Syria. Nuko nk'ubwo humvikana uyu munsi n'uruhare rukomeye rw'imitwe y'abarwanyi yihariye nka Bataillon Azov cyangwa abarwanyi b'abakadirovete b'abanyacheceniya n'abacanshuro b'ikigo Wagner, ibyo byose birahindura igitekerezo cya kera cy'icyitwa umubare w'abasirikare igihugu gifite. Kuko mu ntambara iyo hageze icyo gihe ku rugamba hahurira benshi, buri ruhande rushobora no kuba rutarigeze ruteganya kurwana nabo mbere y'uko iyo ntambara nyirizina itangira. Intwaro zirwana intambara mu kinyejana cya 2021 nazo zirarushaho kuba nyinshi zirenze kura masasu n'imbunda. Ibihano by'ubukungu n'ishoramari byahinduye intwaro ku kigero kitari cyarigeze kigerwaho na rimwe, kandi n'intwaro nazo zongerewe ubumara zikayingayinga nayo masasu ubwayo. No guhagarika ibicuruzwa by'uruhande rumwe ku masoko yandi bikabamo gufatira imitungo cyangwa abafite ibicuruzwa nabo bakaba aribo bahindukira bakagenda n'uko bigurwa mu buryo buhombye ababikeneye bigakorwa nk'ibihano. Ibyo ni nabyo Burusiya nabwo buheruka kugerageza gukora ubwo bwashyiragaho amabwiriza y'uko gaze yabwo igomba kugurwa mu maruble gusa, amadolari n'amayero banyirayo bakayihamanira. Ibyo byose nanone bikaza byiyongeraho ikigero gihambaye cyo kugenzura amakuru ku buryo ibinyoma no guhisha cyangwa guhindura ukuri kw'ibibera ku rugamba n'impamvu nyirizina z'intambara ubwazo. Ibyo byose byashyizwe ku kigero gihambaye cyatumye n'intwaro z'intambara ubwazo zihinduka nyinshi cyane mu buryo butari busanzweho. Icya gatatu nanone kigarukwaho cyane nk'isomo rikomeye cyane mu ntambara irwanirwa ubu ngubu muri Ukraine ni irijyana n'ubumenyi bw'isi, ubutaka buri gihugu gishinzeho. Ibyo bituma hamenyekana impamvu intambara irwanirwa ubu ngubu muri Ukraine, ariko ingaruka zinakomeye cyane ahubwo zikagera no mu cyaro cy'ibihugu byo ku yindi migabane. N'ubumenyi bw'isi nabwo burushaho gushingiraho n'ubuhangange bw'ibihugu kimwe n'impamvu yo kuba intambara yagira ingaruka rusange mwese cyangwa si kabiyubukana bworoheje cyangwa nanone bugereranije. Nk'urugero kuri iyi ngingo ni uko intambara muri Sudani, muri Somalia, muri Congo Kinshasa cyangwa mu Burundi zimwe zitanagize ingaruka rusange ku bihugu bituranye nabyo nk'irwanwa ubu ngubu hagati y'Uburusiya na Ukraine, nyamara bibarizwa kuri cyane ku wundi mugabane. Si ikibazo cy'ubukungu bw'ibihugu gusa, amayira y'ubucuruzi n'ihererekanwa ry'ibicuruzwa. Uwitwa Hans Morganton ari mu basobanura neza cyane ikijyanye n'ibice ibihugu biherereyemo n'ingaruka intambara zihabera zagira ku ruhando mpuzamahanga. Mu bundi buryo bisobanura ko ubukungu bushobora kugwa cyangwa kuzamuka ku bihugu ingoma mu gice runaka cy'isi zikaba zashingwa cyangwa zigahanguka, ibihugu bikaba byavuka cyangwa bigasenyuka, ubutegetsi n'abategetsi bagasimburanwa. Ariko kandi ibintu nk'imigezi, inzuzi, inyanja n'ubutaka, ikirere, imibande n'imisozi, ibishanga, amashyamba magari n'ubutayu, ibyo ngibyo byo ntacyo bihindukaho na kimwe. Icyo ngicyo bwacyo rero ni ikintu gihindura intambara mu gice Ukraine n'Uburusiya biherereyemo igomba kugira byanze bikunze n'ingaruka nini cyane no mu bice bindi bisigaye, bitewe n'uko ari igice gifite uruhare runini ku musaruro wa byinshi mwese n'amayira binyuzwamo. Igice gihuza Uburayi na Aziya kikaba n'ubundi gice cyakomeje kumaranirwa mu bihe byose n'ingoma z'ubwami bw'abami, kandi ubugenzuzi bwacyo bugatanga n'ubuhangange mu bihe byose. Uko byahoze rero ni nuko ngo uko bikiri nta kibihindukaho, kuko inyanja aho zahoze ziracyahari.
ubutaka bwaho hantu n'ubutunzi bubombatiye nyine nta kigize kibihindukaho hatitawe ku gihe cyangwa ubutegetsi na politiki byahasimburanywe mu binyejana byose byashize. Ni igice cy'isi n'ubundi cyabayemo intambara mu bihe byose. Ubugenzuzi bw'ubutunzi karemano buhabarizwa kugenzura amayira y'ibicuruzwa n'ibyambu bihari ku nyanja mu bihe byose byahanganishije abami n'abami b'abami kimwe n'abatsaha cyangwa abarwanyi bose bahadutse bava mu bindi bice, habaye rukuruzi ihagumisha intambara z'abahanganira ubuhangange bose n'ubugenzuzi ku bindi bice bigari by'isi. Icya kandi nacyo gifatwa nk'isomo rikomeye ryo gushimangirwa mu ntambara irwanirwa ubungubu muri Ukraine n'icyuko ubuhangange bw'ibihugu atari ikintu gihora hamwe. N'ubuhangange buhindagurika nabwo abari hasi nk'ubwo ngubwo mu gihe runaka bagahaguruka bakanabirindura bahoze ijuru bitihise bagahagarara neza bimenye bombi. Intambara zihindura byinshi mu buryo bwa politiki zahozeho, ariko icyihariye ni ukwihutisha amateka n'icyo zikora. Ibyo bigasobanura impinduka zihuse, ibyagizwe nk'ubwo akamenyero n'umuco bikaba byakwemukira ibindi bishya bitigeze binatekerezwaho na gato mbere y'izo ntambara. Nuko bigenda ku buhangange n'imibanire y'amahanga, nuko kandi biva mu ntambara nabyo mu buryo mpuzamahanga biba nk'impande ebyiri z'igiceri kimwe. Intambara igatera impinduka zirimo inyungu n'igihombo, akajagari cyangwa se n'amahoro, byombi bigahinduka umusaruro uva mu irangira ry'intambara imwe. Ibyo bituma nabyo nubwo intambara muri Ukraine idashobora gufatwa nk'intambara zakozwe na Napoleon Bonaparte ku Burayi, ariko nayo ishobora kurangira n'ubundi hinduye byinshi cyane muri politiki mpuzamahanga n'imibanire yose ku rwego rw'isi. Ni intambara ifite uburyo bwinshi cyane yarangiramo OTAN, LONU, banki y'isi n'ikigega mpuzamahanga, imibanire ya Afurika n'Uburayi cyangwa na Amerika n'ahandi, byose ni ibintu bishobora gusubirwamo bikaba byagirwaho n'ingaruka ku buryo bimwe byanavaho burundu, ibindi bikaba byanagumaho mu isura nshya y'imikorere. Byose buri gihe byagenwa n'ibyaba muri iyo ntambara, igihe yamara irwanwa n'uruhare ibindi bihugu bishobora kuyigiramo kimwe n'irangira ryayo. Ni ibintu byashyirwa ku kindi kigero uhereye no kukwaguka kwa OTAN, ibihano ku Burusiya, ikumirwa ryabwo, imibanire yabwo n'ibindi bihugu by'amahanga, ikoreshwa ry'intwaro kirimbuzi, igihe intambara nk'iyi ngiyi ishobora kumara, ndetse n'ibindi byinshi bishobora guhindura cyane isura y'ingaruka zayo zose zikaba zashyirwa ku kindi kigero kinahambaye mu buryo bw'impinduka cyangwa se nanone ntizibi zihambaye kurusha ibigaragaraho ibintu bigeze ubu ngubu. Birangira n'ubundi insinzi ya gisirikare yonyine atari igennye impinduka zose n'ubuhangange cyangwa se ngo bibi ibintu bihora ku ruhande rumwe. Intambara iza ari iturufikazi cyangwa se itanakaze mu ruziga rw'impinduka mu buhangange, ikigenzi buri gihe kibubukana bwayo buza nabwo bugena ikigero cy'impinduka zikurikira irangira ryayo. Mu ntambara muri Ukraine n'Urusiya rukomeye ku Burusiya nk'ubwo ngubwo, insinzi yabwo icyo yahindura mu isi ni kimwe. Ni isaranganywa nanone ry'amakarita y'ubuhangange bwarushaho kubarizwa ku mpande zitandukanye, bikarushaho gusenya ijambo rigenwa n'uruhande rumwe mu isi, mu gihe gutsindwa kwabwo nabyo byarushaho guharira ijambo uruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo bafatanije na OTAN ahanini bahuriramo. Uburusiya gutsindwa kwabwo ni ukurushaho gukomeza uruhande rwegukanye n'ubundi insinzi mu ntambara y'ubutita. Ubwo ibyo ngibyo ni ibireberwa mu ndorerwamo y'ubuhangange rusange mu isi, hatarebwe ku gihugu kwacyo, ahubwo harebwa amatsinda magari n'inkubiri z'ibitekerezo bihanganiye ubugenzuzi ku bice bigari by'isi. Uburusiya buramutse butsinzwe bukaba bw'intege nke, nta n'ubwo ari ibyo gusa kuko ku rundi ruhande OTAN na Leta Zunze Ubumwe za Amerika abandi baba basigaye bahanganye nabo bikomeye, ubwo ngubwo baba ari Abashinwa, ryaba nanone irindi hangano utapfa guhita ubonaho ryakwerekeza, cyane ko ubu ngubu guhangana kwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa mu bice bya Pasifika byabaye bifashijwe hasi. Ariko nanone haba byinshi ibindi bihugu nabyo byakomeje kugenda byifata cyane, haba mu burasirazuba bwo hagati, muri Aziya kimwe na Afurika na Amerika y'Epfo, kuko uruhande insinzi yabarizwaho mu ntambara yo muri Ukraine narwo rutahise rusobanuka neza. Iramutse irangiranye rero bidasubirwaho n'insinzi ya gisirikare ku ruhande rumwe, hahita habaho impinduka zikomeye mu buryo ibihugu nanone byakongera kwihuriza mu matsinda y'imikoranire n'ubufatanye. Ibyo byose bigashimangira isomo ry'uko imibanire nyirizina gushyigikirana kimwe n'ubuhahirane bw'ibihugu nabyo ari ibintu bijyana n'ubuhangange budahora hamwe buhindagurika, bikagenwa n'icyava mu ntambara n'ubushyamirane nk'ibi ngibi muri Ukraine ubu ngubu. Icya gatanu noneho kibi cy'uko intambara muri Ukraine yongeye kugaragaza ko umuco rusange wo kurwana ku gihugu no kukirengera, izo ngizo ari zimwe mu mbaraga zihambaye mu buryo bwa politiki. Ni igitekerezo nk'icyo ngicyo cyakusanirije hamwe igice kinini cyane cy'abaturage muri Ukraine kwegura intwaro bitanasabye ko binjira mu gisirikare, bagahabwa imyitozo n'imbunda, benshi bakigumira n'iwabo biyemeza kurengera imiryango yabo, kurwana barengera nyine imibereho yabo bamenyereye, imico, indimi, imyizerere yabo n'imiryango yabo mu miti yabo batahavuye. Ntibyiriwe binasaba Leta yabo kubahamagaza, kubashyiraho ingufu no kubigisha byinshi mu buryo bwa politiki.
igice kinini muri bo bari basanzwe bazi neza ko mu gihe igihugu cyabo cyaterwa n'Uburusiya bose n'ubundi bazahita bashaka intwaro bakarwana. Nuko byahise binagenda ku munsi wa mbere abasirikare b'Abarusiya bacyambuka umupaka binjira muri Ukraine. Ibyo nabyo hari ubwo bigeza ku rundi rwego bigatuma abatuye ibihugu runaka bafata abanyamahanga bose mu buryo bubiri bwonyine butagira ubwa gatatu, bamwe nk'abanzi abandi nk'inshuti bakabacamo ibice bibiri. Abo batanafite icyo baziho nabo bakabafata buri gihe nk'abanzi, abo bakaba bo kurwangwa ntibifuze no kubabona mu bihugu byabo, ni nabyo bihinduka icyitwa urwango ku banyamahanga. Nyamara mu ntambara nk'ibera muri Ukraine, ku baturage b'iki gihugu kwemera kubarizwa mu ntambara mu buryo rusange benshi bagahita begura intwaro, ni igitekerezo cyabaturutsemo ubwabo n'amahitamo yabo atandukanye cyane na politiki mpuzamahanga zihuriza benshi mu mahama amwe. Mu Burayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kenshi iyo bagaruka kuri iyi ntambara babifata nk'intambara hagati ya demokarasi n'ubutegetsi buhabanye nayo. Ukraine ikabarizwa mu ruhande rwa demokarasi, akaba ari nayo mpamvu abandi bose ngo bari muri uwo murongo bayirengera bakayiha ubufasha bwose bukenewe ngo batsinde Abarusiya. Ariko nyamara mu baturage b'abasivili b'abanya Ukraine nta n'umwe weguye imbunda avuga ko agiye kurwanira demokarasi no kurwanira kudahinduka Abarusiya cyangwa kunyuzwa mu nzira zose bagenerwa n'Abarusiya, kurwanya igitekerezo cy'uko Uburusiya bwakomeza kwihuza na Ukraine, Ukraine nayo igafatwa nk'intara y'Uburusiya, kurwanya ko Abarusiya batakomeza kwitwara nk'aho nta Ukraine ibaho ahubwo ari igihugu kivugwa gusa ariko kikaba ahubwo ari nk'intara y'Uburusiya, no kurwanira Ukraine no kuba abanya Ukraine ubwabyo abatandukanye n'Abarusiya bashobora kugira amahitamo wababereye ubwabo yaba afite ahahuriye n'ibyo Abarusiya bifuza, ibyo bikaba nta kibazo cyangwa se yagira naho atandukanira nabo n'ubundi bakabikora uko babishaka. Kurwanira igitekerezo cy'uko habaho Ukraine ituwe n'abanya Ukraine hakabaho n'Uburusiya butuwe n'abaturage b'Abarusiya, n'ibyo barwanira ntaho bihurira n'igitekerezo rusange cya demokarasi kigarukwaho mu mahanga. Biturutse no ku mateka abatuye ibihugu byombi bahuriraho, indimi n'imico, kuba hariho Abarusiya bibona icyarimwe nk'abanya Ukraine hakaba abanya Ukraine bifatana nabo nk'Abarusiya. Ibyo nabyo ni ibintu byasobanije byinshi mu bihe birebire ku buryo ku Burusiya byabworoheye no kuba bwateza intambara, imyigaragambyo, imvururu no guhirika ubutegetsi muri Ukraine hifashishijwe abanya Ukraine ubwabo bitwara nk'Abarusiya kurusha uko ari abanya Ukraine. Ariko ku Burusiya nabwo bwakomeje kubikoresha kenshi, ubutegetsi bw'Uburusiya bugakomeza guca muri iyo turufu bushyira imbere politiki zo gucagaguramo ibice Ukraine no kuhashinga uduce twigenga duhindurwa intara zigenzurwa zigategekwa n'Uburusiya, nabyo byarushijeho kuzamura cyane igitekerezo na politiki yo kwishyira hamwe ku banya Ukraine no gufata Uburusiya nk'umwanzi nimero ya mbere wa Ukraine, abituma n'abaturage b'abanya Ukraine bibona mu Burusiya bagabanuka cyane ijanisha rinini, baba bahitamo kwitandukanya n'Uburusiya muri byose no guhitamo inzira zihabanye n'ibyerekezo byose byagiraho bibahuriza n'Uburusiya. Uko ni nako benshi bahisemo noneho kwakira ku gihugu cyabo cyane kwigira muri OTAN ihanganye n'Uburusiya, ahubwo igitekerezo cy'abatuye igihugu bose bahitamo icyerekezo kimwe niyo byasaba intambara ihambaye bagahitamo kuyirwanaho kugira icyo bemera kugihinduraho, nuko nacyo kirushaho kugaragazwa nk'ingufu zihambaye mu ntambara kukuretse n'abanya Ukraine. Ku ruhande rw'Uburusiya naho abaturage mwijanisha rinini cyane ryabo bashyigikiye cyane ku gihugu cyabo nacyo cyahindura ibintu muri Ukraine niyo byasaba intambara, kuko bafata Ukraine nk'igihugu cyahinduye igice cy'inyungu zihabanye n'izo Burusiya, nabo bakaba batabura kumva ko bakwiye kurwana byanze bikunze kugira ngo icyerekezo Ukraine ifata kibabangamiye ibuzwe kukigeramo. Icya gatandatu nacyo kiri gufatwa nk'isomo rigaragarira mu ntambara muri Ukraine nuko mu guhangana kw'ibihugu ababarizwa mu ntambara bakwiye kwakira neza ko byanze bikunze ishobora no kugeza mu ngaruka zitandukanye cyane n'impinduka bari bayitegerejeho. Ibyo nabyo biza gushimangira ko kenshi intambara irushaho guhinduka nk'urusimbi wahitamo gutangira gukina, ariko akaba atari nawe nanone uhindukira ngo uze kugena niba urebwa cyangwa urya, yewe niyo waba wiyizeye kugukopera no gucabiranya. Ibyo ngibyo birasanzwe kandi biriho mu mategeko agenga niyo ntambara, nta nubwo ari nawe wenyine waba ubyemerewe ngo wibwire noneho ko byanze bikunze ugene intsinzi idasubirwaho igereranije cyangwa se no gutsindwa ahubwo. Ibyo byose nta ntambara n'imwe byigeze bigaragariramo neza kurusha ubu ngubu biri kurwanirwa muri Ukraine. Ibitero bimaze igihe kirekire cyane by'Uburusiya kuri Ukraine, cyane cyane mu myaka 8 ishize, byagambiriye guhambisha Ukraine mu gice cy'Uburusiya bugenzuza amahame yacyo, nyamara cyabivuyemo si ikindi. Ni ibitekerezo bihabanye cyane n'iby'Uburusiya ku ruhande rw'ijanisha rinini cyane ry'abatuye Ukraine. Ibyo byakomeje kuzamuka kugeza ahubwo abanya Ukraine bahoze bitwara nk'abavandimwe b'Abarusiya, uko bakomeje kugabwaho ibitero n'abo Barusiya ari nako ibyo byabahinduye kugeza benshi muri bahubwo umwanzi abaye umurusiya. Icyo ni ikinyuranyo cy'ibyagambiriwe cyane muri politiki z'Uburusiya n'imibanire na Ukraine.
mu gutangiza intambara rusange kuri Ukraine mu 2022 nabwo byose bigaragaza ko Burusiya butigeze buteganya na gato kwizaba intambara izarwanwa mu gihe cy'amezi arenga abiri cyangwa ngo buteganye na rimwe ko buzigarurira imijyi nyuma bukayivamo busubiza ingabi inyumba mu gice cy'uburasirazuba honyine nkuko bigoranye cyane nanone kwemeza ko Burusiya bwigeze buteganya na gato ko Ukraine yashoboraga kurwanwaho n'andi mahanga ngo abanyaburayi n'abanyamerika bihurize hamwe bayiha amafaranga n'imbonda zose zihambaye ziriho kimwe n'ubutasi n'amakuru yose mu mugambi wo gutsinda Burusiya muri iyo ntambara. Ikirenze kuri ibyo byose nuko mu gihe kwinjizwa muri otani kwa Ukraine ari kimwe mu by'Uburusiya bwakomeje gushyira imbere nk'impamvu yo guteza intambara. Uburusiya bukabikora buri gihe ari ugushimangira ko iyo busaba ibindi bihugu bituranye nabwo kutabarizwa muri uyu muryango wo gutabara na wa otani buba bukomeje kandi ku igihe icyo ari cyo cyose ibi bihugu bizabirengaho Uburusiya bugomba gutangiza intambara nta kabuza. Iryo ni ihame intambara y'Abarusiya itabashije gushimangira ahubwo yatumye ibyo bihugu byinshi bitinyuka gusaba kwinjira muri otani kandi nayo ikaba yiteguye kubyakira. Bisa naho Uburusiya budatangiza iyi ntambara nta n'ikigaragaza ahubwo ko ibyo bihugu byari gusaba kwinjizwa muri otani muri uyu mwaka. Ibyo byose birashimangira ko intambara z'ubu intambara zisigaye zirwanwa noneho mu buryo butandukanye cyane na kera kuko zungutse amoko menshi cyane y'intwaro zirwanishwa imigendekere yayo inyungu ziyivamo kimwe n'uburyo irangiramo ibyo byose nabyo birushaho kuzamo gushidikanya kwinshi cyane kurusha uko byahoze kugeza ku kubutabasha nk'ubwo kumenya neza ko kanya intambara igitangizwa cyangwa se kirwanwa bwabyo ngo ninde uhomba ninde uhungukira utsindwa ninde utsinda n'uwuhe. Ni intambara ubu ngubu yanageza no mu nsinzi nyinshi za gisirikare ariko zitanahita zigira icyo zimarira uwayitsinze n'ibyo yayitangije yizeye ntihagire na kimwe ayisoza yungutse ahubwo byose byarabaye ikinyuranyo kandi yaranayitsinze nyinde nk'uko abanyamerika baheruka gusoza iyo muri Afghanistan nta gihindutse na kimwe kandi bararwanya imyaka 20 yose ntibanatsindwe mu ntambara ariko bagasiga n'ubundi ubutegetsi busubiye mu biganza byabo bayitangije bagambiriye kubuvanaho abatalibani. Kwihuriza hamwe kw'ibihugu bihujwe n'amahame amwe ibyo bikibumbatiye isoko ikomeye y'intambara zikomeye z'ahazaza. Ibyo bishimangira ku irangira ry'intambara y'ubutete hagati y'abakomuniste n'abakapitaliste iryo ritavanye impamvu yayiteye kuko n'ubundi guhangana kutigeze kuvaho mu buryo bwo kw'igice cyitwa cy'uburengerazuba bw'isi n'ubundi cyakomeje kwitwara nk'icy'amahame rukumbi akwiye gukurikizwa hose mu bihugu. Igice cy'ubutegetsi buboneye kandi bukwiye gushyirwa mu bikorwa hose mu bindi bihugu igice cy'isi cy'urumuri no kubahiriza uburenganzira bw'abantu mu bihugu batuye iterambere na demokarasi akaba ari aho honyine bibarizwa kimwe n'ubutegetsi bugendera ku mategeko. Urwo ngurwo rubu ruhande ruyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abafatanyabikorwa babo biganjemo ibihugu byo mu bumwe bw'Uburayi n'ibindi bigendera mu murongo umwe nabo abandi basigaye nk'Ubushinwa, Korea ya Ruguru n'Uburusiya. Icyo kiri gice cy'ubutegetsi budakwiye akarengane ubutegetsi budakurikiza itegeko na rimwe ubutegetsi bw'udutsiko twabasahuzi n'ibihugu by'amahame y'igitugu bagambirira no gushyira ku bandi mu gihe bimera nk'aho ibindi bihugu byose mwese ubwo nabyo bisigarana amahitamo yo kubarizwa kuri rumwe muri izo mpande zombi bisobanura n'ubundi gukomeza guhangana n'uruhande batahisemo. Biracyabumbatiye rero ipfundo ryo gushyamirana gukomeye cyane kw'amahanga kuko ari nako byagenze mu ntambara muri Ukraine. Ni byinshi bigaragazwa nk'amasomo mashya kimwe na ya kera akomeza gushimangirwa mu ntambara ngari zirwanwa ubu. Tugarutse gusa kuri 7 muri ibyo ngibyo binagarukwaho cyane n'ubundi ubu ngubu hagendewe ku ntambara irwanirwa muri Ukraine. Nanga tunasoreje iki kiganiro ndi Alphonse Muhire Munana aho gutaha.